Icyaka si indwara ivurwa ngo ikire. Njyewe icyo nshaka ni ukurya show muri summertime. Bandika umwana wa pampa, wavuga nabi bamuna agahanga. Dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda. Nsanira ko karabo ashyire mu nyana njye ndisha amano, unize agapantaro akubita kwiriya Santiago. Uyu munsi ubwo nta mikino ntareba nabi ndamukoraho, ibyo kuba nyamwigendaho ndabiziviye wasamfunino. Yigize nyir'indobo tumuha amahoro, sinigeze mbimenya ko bagukubita indobo ukamwirihwa. Munyana dupendane bukize indi nkumi zibagire, ushize wangaye amatuza bukimuhira bansongera iwunga, nagucyumva ikinyarwanda reka mvuge indimi zo mu mahanga, je comprends nasikiriza signorita njo kwagara chanchila can do that sore nyinshi zirakubagana no. Girava wumve sha we. Girava tugiye mu kazi. Hanyuma niga warubyamaye ko mbona icyangwe waze kukimanura ubwo uri mu biki? Manura icyangwe warunuka. Wangegera ngo murashaka iki mu rugo rwanjye n'ibisheni nk'ibyimba? Ariko se vie ntabwo uzi ko twe tuje kureba cya cyana cyawe. Ikihe cyana se? Hari icyana cyanyu kiba aha ngaha? We tabi maniga, cya cyana ni hano kiri cyangwa ntabwo ari aha ngaha? Vie, ucyana nabonye hano urakiyobe, nawe ndagikukano. We vie watuzana agatebe se tukaba tugigira twibereye hano utuntu twa hato na hato tukatuvuga. Siwaze kukuza missing, girl, I really wanna be your man tonight. I just wanna get close to you, 'cause you gotta make me your boy. None se vie ko mbona uzanye agatebe kamwe ugakwamira aho ngaho nta zindi ntebe ugira? Nta zindi ntebe zihari ni mwicare kuri iyi ngiyi. Umva man, reka tuve kwicara kuri ino ntebe ushaka inkaryama nkayo. Umva, icya mbere ni icyana, nidushaka twicare hasi. None se vie turaganira ku by'icyana nawe uhagaze? Nta kibazo. Mwebwe nimumbwire icyabazanye ahubwo ibi ibyo bindi tubyere byo kumbwira ngo ndicara. Dukize intebe. Naho nimumbwire icyabazanye. Vie, icyo cyana cyawe gipete cyanjye cyashimye kiri he ngo tube tuganira? Hano nta cyana gihari. Ese man G, kuko tuvuge ko icyo cyana nta gihari cyangwa kirimo nuko ari kwa kukigira. Yebo we, icyana nabonye kinjira hano. Rwose ubu yaba agisize aka kanya. Reka tuvuge nimba wenda ikibazo ufite ari icy'inkwano, wowe tubwire umwana ukeneye ubundi tuzigupase udupase cyane twigendere. Nimba muzanye iby'inkwano ibyo turabyoroshya icyana kirahari ntarebe. Kare kose n'ibyo ngibyo twari turimo. Vie, njye cyana nakibonye ntabwo kuva nagicyuye. Si ubwo ngo nose bundi vie ko wambaye ingofero ubundi uri umwisilamu cyangwa nuko wenda bapfuye kugacukamo gusa. Umwisilamu mu buzima busanzwe kandi ngiye nkunda gusenga. Inshallah. None se vie, tuvuge ko za mpano twazanye turi buzisubirane. Si izo nkwano nizeyo mushaka gusubizayo kandi mwe mwazinzaniye. Inkwano twari tugufitiye icyana kimwe cy'ingurube na sumbwe ebyiri. Izo nizo nkwano twari twageneye icyana cyawe. Bo mwanga mwe mumvira aho ngaho ayo magambo muzanye mu rugo rwanjye ntabwo nyashaka. Ujye mu VR seriye tumutwaze buke. Ndabona ari tayari man, tugende buhoro. Ye vie, tuvuge ko imbe zacu yahanze man vie. Mvane haramu mu rugo rwanjye. Musasa ndabona uyu muvi yari daje sibyo ibintu bye by'ibenzi ntabwo ajya abikunda, ahubwo reka tugende tumuhigire imbuzi ebyiri n'inkoko imwe, siko bimeze? Nibyo vie, tugende tuzagaruke kuko iki cyana ntabwo nacika. Bimeze. Mugende muzagaruke mwazanye inkwano nzima. Umva musasa, reka twicomokere, siko bimeze? Rero twebwe tugiye tumuhigire izo nkwano tuzimuzanire, kuko kiriya cyana nanjye kiriya cyana ndabona ari Tugende umutima. tuzagaruke tuzamuzamura. Dore ukuntu agenda,